Akira ibintu yaraziriye. Arangije ahita ahinduka imbeba. Ako kanya barakwereka the grand high witch yahise aserebura, aravuga ati: "Dore ngibi twabashije kuba twabigeraho, ahindutse imbeba, ni mumwice, mukandagire mumwice." Gusa wa mwana Shari aho yari afite ka kabeba kiwe yise Daisy, kahise kirukanka, kahita kabwira Shari ati: "Ngiye gutabara uriya mwana bahinduye imbeba." Yahise amukurubana. The grand high witch arabibona ko bagiye muri wa mwobo, arangije ahita aza akurura Shari aho yari yishe kugira ngo babashe nawe kuba bamugirira nabi. Yanze kubumbura umunwa, bahita bacisha wa muti mu matwi, na wa mwana Shari ahita ahinduka imbeba. Ikintu za mbeba zindi ngenzi ze zahise zikora, zahise ziza zibasha gufungura, ziramutabara. Barakwereka the grand.